Konje kuba ikaze kuri Igihe Sport ni YouTube channel yacu ndetse n'urubuga rwa Igihe aho usanga amakuru menshi agiye atandukanye kandi yo mu ngeri zose yizewe ndetse akugeraho ku gihe. Kuri uyu munsi turi kuri office ya Rayon Sports twasuye umwe mu bayobozi b'abafana cyangwa se ushinzwe ubukangurambaga mu ikipe ya Rayon Sports tumuzi nka Matic. Matic tugwa ikaze kuri Igihe. Urakoze cyane Igihe. Nawoze nishimiye kuba ndi kumwe namwe kuri iki gitangazamakuru kugira ngo tuganire. Yego, abantu bafite amatsiko menshi. Ni defeat ikomeye muri weekend ku munsi wo kuwa gatandatu. Ibyo bari biteze si ibyo babonye nk'abafana cyangwa se wenda duhereye kuri ekipe muri rusange. Ni umukino mwakiriye mu nibyo ntabwo ari ikintu ntabwo ari umukino cyangwa se ibyavuye mu mukino ntabwo ari byo twexpectingaga kubera yuko twumvaga yuko dufite avantage yo kuba twakomeza tukajya mu matsinda. Abenshi ukurikije imyiteguro ngira ngo Stade Mali ibonye ukuntu yari imeze mu by'ukuri twiteguye ku rwego rw'abafana twumva yuko yewe nanjye nka Matic uretse kuba ndi umuyobozi w'ihuriro ry'abafana ariko nanjye ubwanjye mfitemo icyizere. Kumva yuko rero tutakomeje icyo cya mbere cyo twari twiteze ariko nyine nanone ni umupira w'amaguru habamo gutsindwa ndetse no kunganya rimwe na rimwe ushobora no gunatsinda bino bintu bijyanye n'amakarifikasiyo ugasanga n'uburyo wanatsinze nabyo ntibihura no kuba wabona karifikasiyo ariko mu by'ukuri twaranganyije mu kunganya mu by'ukuri ntabwo ari byo twexpectingaga ko dushobora wenda kuba twakomeza muri indi round. So mu by'ukuri rero nkanjye kimwe se n'undi mufana wese ni ibintu tutapfuye kwakira neza kuko byarashobokaga ko twashobora gukomeza ariko nyine umupira uri umupira rimwe na rimwe igihe kiragera ibyo wateguye ibyo wexpectingaga ntibikunde ariko mu by'ukuri navuga yuko uretse nanjye n'abakunzi ba Rayon ndetse n'abakunzi ba Rayon yose muri rusange ntabwo ari ekipe yavuyemo twavuyemo kigabo twavuyemo neza kuko kunganya umukino kimwe kimwe match ebyiri zose tukaviramo kuri penalty uko biri kose bitandukanye n'uwavuyemo atsinzwe bitandatu. Ya birumvikana hanyuma iyo urebye mu magurupe iyo urebye aho abafana bahurira aho abareye mugenda muhurira bigiye bitandukanye urabona de twavuga ko intsinzwe wenda bayakiriye ubuzima bwakomeje kabyite gutyo ariko wenda tutarajyaho defeat ikunda gusiga ibintu byinshi cyane. Ari na bamwe batangiye kuvuga ati ekipe yaba yacitse n'ibice ngo arabatari gushaka gukora imyitozo ku bushake niko nabivuga. Ari n'abadatinya no kuvuga amazina urebye mu magurupe nagiye mbibona bisirikira ngaho ngo ba Dolphe ngaho ngo ba Majariwa ngo ba Rashidi n'abandi ukuri kugenda wewe ubibona wenda ko umuntu wegereye ekipe umuntu umureyo uri kubona ibyo bintu mu magurupe tugiye duhuriyemo ya WhatsApp n'ahandi hose abona bigenda bicaracara nawe wegereye ekipe wamubwira iki ubu ngubu noneho abakinnyi uko ubabona bameze bate? Icya mbere cyo buri aha bavuga ibintu byinshi icyo ni kimwe. Icya kabiri ntabwo kudakomeza kwa Rayon Sports mu matsinda byabagombye kuba ikibazo cyane yuko twari turi kuri raundi yinjira mu matsinda nabishoboka rimwe na rimwe raundi ya mbere ikipe yirenze na raundi ya kabiri ikipe ije gukina raundi ya kabiri nayo ntabwo ari ikipe yose. Icya mbere cyo bataza kumva ngo ari Real Bengazi kuba imikino yombi yari yakiniye mu Rwanda bumve ko yego na avantage nibyo ariko mu by'ukuri nayo ntabwo ari ikipe yoroshye ngira ngo abenshi twari kuri pere barabibonye. So nta gikuba ubundi cyagombye kuba cyacitse kuvuga ko Rayon Sports niyo gutsinda Bengazi mu rugo birashoboka kuko ni ibintu twabonye ahangaha even na Mukeba match ya mbere na Kakameka barakinnye ahangaha umukino wa mbere baranga umukino kandi nubwo batsinda twese twarabibonye umukino wa mbere kuri Mukeba n'ahangaha kuri Pyramid. So iyi ni imikino cya mbere cyo ni imikino ikomeye y'abantu b'abagabo gutsindwa na ekipe runaka muri
muri knockout njya muri group stage ntabwo ari ibintu byakagombye kuba impamvu nyeka yuko muretse ko biratandukanye kuko yaba uko twavuye kuri stade ndetse ngewe n'ama groupe mbamo nabonye ari ibintu bibiri bisa nkaho bitandukanye twavuye ku kibuga abantu bose babona yuko yaba staff yaba umuyobozi yaba abafana muri ruhande rwe rwagerageje gukora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo ikipe ibashe kuba yajya mu matsinda navuga ko n'umwaka nuko twararamutse nabi byanakomerejeho niko mbibona uko mba muri groupe nyinshi abafana krebs ijana mirongo ingahe mu groupe y'abafana arenga mirongo ingahe nkeka yuko uyu munsi wa none namurira ahantu uvuga ati ekipe yanjye yitwaye nabi ku buryo yumva yabakirakaye cyane byatuma wenda yaragize mu kibazo ya kuko twese twarabibonye turahuza n'abandi abasore bakoresheje imbaraga staff ikora ibyayo ubuyobozi bukora ibyayo abafana turahaba birakunda cyangwa se bimwe ne mu biza no kwanga ariko mu by'ukuri bigaragara ko buri ruhande rwakoze ibyayo ahubwo icyo twabuze ni amahirwe so ku bijyanye rero n'abakinnyi nibaza ejo ikipe yatangiye imyitozo yasuka imyitozo kandi basubikuye ku ngo ku kigero rwose gishimishe cyane kaba bari bafite ibibazo bina by'imvune cyangwa se ibindi bibazo bitandukanye cyane ko urumva bari bahawe akaruhuko batangira imyitozo kuwa kabiri ejo kugira ngo bakomeze shampiyona mu rugamba na rwo rutoroshye tugomba kubanamo n'abafana mu by'ukuri nta mwuka mubi icyo nicyo kimwe navuga cyane cyane ku rwego rw'abafana kuko nkuko nabivuze twese twaturutse kuri stade twese tubibona yuko ni amahirwe make n'umusaruro wa match biragaragara kunganya kimwe kimwe uvuye inyuma ukoze kamba ugatsinda igitego ukarwa no gutsinda ikindi twageze ku kazi zirenga ebyiri eshatu mu mukino twashobora kuba twakura clear y'igitego kidukarifiye biranga so mu by'ukuri nibaza ko n'umurewa ufite icyo kibazo cy'uko wenda ari umusaruro muke ku bakinnyi yaba yaratererebye umukino cyangwa se asubira inyuma agenda ajya kubura mu by'ukuri Rayon Sports yakinnye umukino mwiza urimo imbaraga urimo ishyaka no gushaka intsinzi mu by'ukuri kuba itarabonetse ni amahirwe makeya nkeka yuko ahubwo iriya ritimu tuyikomerejeho dushobora kuba twanakora shampiyona hakiri kare hanyuma n'ubundi bajya bavuga nyine apres échec la vie continue byanze bikunze uko ibintu byaba bikomeye kose ubuzima buba bugomba gukomeza muri weekend ekipe ya Rayon Sports irasura Marine i Rubavu ndumva ari kuwa gatandatu ni umukino nk'abafana bateguye bate twizere kubona abantu abafana baherekeje ekipe cyangwa baracyari mu gahinda icya mbere cyo mbere na mbere nyuma y'uriya mukino nibwo wenda mbaje kuba nabona umwanya wo kuganira n'igitangazamakuru ikintu cya mbere no kubanza ndabanza gushimira abafana ba Rayon Sports uburyo uriya munsi wasaga uburyo twe twiteguye uburyo abantu bitabiriye imyambaro twabyifuzaga ko abafana ba Rayon Sports buzura stade bambaye umwambaro mu by'ukuri turabashimira ko babasha kubyubahiriza nkeka yuko ari na match y'amateka ni match y'amateka naho undi mufana wari wivanzemo ni umufana wa Rayon Sports abantu babyumve neza ubundi ya stade tujya tuyuzura turi kumwe na APR ugasanga uruhande rufite abangana gutya cyangwa se cyumva barangana gutya ariko mu by'ukuri hariya byari ijana ku ijana kuri Rayon Sports wenda ntiyabuzemo ko hari abavumbyi batatu cyangwa batanu cyangwa ijana baje nabo nkeka ko baryoheye umukino ariko mu by'ukuri ndashimira cyane cyane byimazeyo abafana ba Rayon Sports cyane cyane abo muri za fan club kuko tugira burya organization y'uburyo dutegura umukino twakoze amanama agera muri atatu kugira ngo ibiriya mwabonye kuri stade kuba stade yarasaga neza ifite amabanderole ifite amadarapo abantu bambaye ibirango ni ibintu twakora inama zigera muri eshatu bivuze ngo nibura ku rwego rw'imifanire rw'abakunzi ba Rayon Sports yaba za fan club kuko buriya urwego rw'imifanire rugira ibice bibiri rugira abafana b'abanyamuryango aribo za fan club ndetse n'abazibamo bakaba n'abafana basanzwe bataba muri fan club bakunda Rayon Sports bo bafana baza bakareba umupira bakitahira ariko bano bafana bo muri za fan club ni yo mpamvu mvuga ntitwarahuye ku inama zigera muri eshatu enye duhura n'abashinzwe animasiyo muri fan club duhura
nabashinzwe gutegura ama event muri fan club kugira ngo dutegure uriya munsi ari byo birabintu mwabonye byasaga neza nuko ari organisation nuko bafite aho bahurira turabikora tugira ahantu duhurira tuhurira hano turaganira ibintu bigenda neza bivuze ngo rero icyo nashimaga ndashima mu byukuri iyo mikoranire hagati y'urwego rw'abafana ajyaba za fan club ndetse n'abafana basanzwe mu byukuri ubona yuko hari ahantu urwego rw'imifanire yacu rimo rurava rukajya yego nibyo aracyarimo akazi kenshi uretse rero icyo warumbajije cyo kuba kipe tugiye gutegura urugendo rujya i Rubavu buriya abantu bakunda Rayon Sports abantu bakunda kwitiranya n'abakunzi ntabwo ari abafana basanzwe kandi umuntu ukunda ikintu ashobora no kugipfira ndabizi neza kuba tutarabashije gutsinda ntabwo byadukuye muri mudi cyo ni kimwe ariko ntabwo bishobora kugabanya umurindi niba ari nako Marine yabitekereza cyangwa se abandi bantu b'igisenyi ntabwo ari ibyo kuko urugendo turi tugura nk'uko bisanzwe tugira uburyo dutegura tugira uburyo duhaguruka tugira aho duhurira buri fan club ifite coaster zayo barimo baritegura muri fan club barimo baritegura turaza guhuza coordination wenda ku munsi w'ejo ndetse n'uburyo tuzaguka ku wa gatandatu nitumara kunoza gahunda yose bumwe yaza kwibasunikira kuko no guhindura chapitre twatakaje page imwe y'imikino nyafurika tugiye muri page y'igikombe cya shampiyona kandi rero turabizi neza ko Marine na gakipe gakubagana rimwe na rimwe bidusaba imbaraga ndetse reka yuko uyu munsi wa none umufana ni umukinnyi wa 12 akaba ikintu avuze kinini cyane kuri Rayon Sports iyo umufana adahari akenshi ushobora kugira ngo Rayon Sports ni ikipe isanzwe so icyo nasaba abafana rero kugira ngo twongere dusubire mu marushanwa mpuzamahanga nk'ayo twari turimo biradusaba gukomeza kuba ikipe hafi biradusaba kongera tugategura ama-event atandukanye kugira ngo dukomeze gushyigikira abakinnyi kuko abakinnyi bahari bonyine tudahari kandi ari twebwe bakorera mu by'ukuri nta kintu byamara cyane byasaba ikipe urugero rwa mbere natanga ni igihe ikipe twari muri covid ubwo abafana batari bemerewe kugera kuri stade umusaruro twabonye twarawubonye ikipe yageze hafi ku mwanya wa 7 ni ukuvuga ngo rero kandi si uko twari dufite abakinnyi babi ariko nanone na influence y'abafana twe turabizi abakunzi ba Rayon Sports yuko iri muri motivation za mbere ziruta ibindi tugira ibyo gukanda akanyenyeri tugashyigikira amahungu ariko kubashyigikira kwa mbere muri iyi minsi cyane ko abasore nabo urumva dukeneye kubatera imbaraga bashobora kuba hari n'abo ari nako batekereza yuko abafana bacitse intege cyangwa icyo ariko mu by'ukuri icyo nabizize ni uko duhari tuzabashyigikira bakire morale hanyuma badutsindire ama ekipe tuzakomeza turabe inyuma ku buryo tugiye kujyana mu rugamba rwo gutwara igikombe cya shampiyona ndetse n'icy'amahoro byakunda ibikombe byose bikinirwa mu Rwanda tukaba twabyegukana ariko tukitegura neza ku buryo umwaka utanu umwe twasohoka nanone dufite izindi ngamba nshya zirimo no kugera n'aho kurengaho twageze uyu mwaka hanyuma noneho dusoza muri rusange wari usa nk'ubikomozaho mesaje noneho ku bafana ba Rayon Sports akenshi tujya tubona iyo habayeho utuntu tutari kwiza hari ukuntu bagerageza bakagabanuka n'ubwo kuri match ishize bari buzuye ku kigero ntakita cy'ijana ku ijana cyangwa se cyane arengaho niho iyo mibare yakunda mesaje yabo ku bafana ndetse no kuri iyo ugira na reaction ya ukora kuri icyo kigo kantu iyo habayemo akantu katagenda neza muri Rayon Sports ari ukuntu abafana basa nk'abagabanutse tunasohoka tugenda tugana ku musozo mesaje ya mbere nari maze kwivuga mu kanya dukeneye ku rundi ruhande rw'abasore icyo ni kimwe buri wese awari ava akagera reka duhindure paje tuve mu byahise byararangiye urugendo twari rufungiye ku wa gatandatu kuri pene biratunanira tugira amahirwe make tuviramo kuri penalty nibaza yuko bijyanye n'umukino twabonye n'imbaraga abasore bakoresheje mu by'ukuri ni abasore bakeneye kuba hafi ku bwinshi bwacu rero nk'abareyo ziriya rukundo twaberetse ziriya mbaraga twaberetse ku wa gatandatu 12 birakeneye ko twongera tukarubereka kugira ngo ziriya mbaraga baduhaye barusheho nabo bumve yuko badufitiye ideni hanyuma wenda amahirwe yego n'ubwo umupira hazamo n'amahirwe ariko hazamo none n'izindi mbaraga zo kumva atari ko bari abantu nabo ko baturiye inyuma uyu munsi reka twikosore kuko nitubereka yuko urugero wenda twacitse intege kubera ko batatsinze
nabo hari uburyo wenda bashaka kurengeza mu rugero ariko ikintu cy'ambere nuko abakunzi bari cyo mbasaba ngukomeza kuba hafi ikipe tukabana mu ngendo uretse gusina ibyo mbasaba kuko ni ibintu basanzwe ubwabo bagira ahubwo ni nko kwibutsa ku buryo guhera kwa gatandatu adutangira urugendo rwo gushaka igikombe cya shampiyona twerekeza i Rubavu tuzajya gukina na Marine mu murumuna w'umukeba ubwo ni ukuvuga ngo duhindurire cyangwa se turepona aho ngaho turepona aho ngaho kugira ngo dufite umukino ngira ngo umwe ibiri birarane tuyikure mu nzira kugira ngo nika ko dutsinze Marine tugatsinda ndumva dufite umukino wa polisi w'ikirarane nika yuko itwari kwa gatatu ngira ngo mace kwa gatatu ariko nkeka ko harimo n'ikindi cyane cya polisi nuko wenda bisa nkaho byiza ariko muri iriya weekend ndibaza ko harimo match ya polisi so bivuze ngo ni urugamba mu rundi turatsinda Marine turi kuri polisi cyangwa se Etoile de l'Est hanyuma tugaruke kuri Tembo yo gushaka igikombe cya shampiyona tunakumbuye nicyo nasaba bari muri rusange twitegure yaba za fan club ndetse n'abakunzi ba sport batandukanye turaza gushyiraho uburyo ndetse na gahunda y'uburyo turi bumanuke i Rubavu kwa gatandatu ku buryo tuzabasha gushyigikira ekipe yacu kino na Marine hanyuma nyuma y'amacu tugaruke dutegure umukino wo mu mibyizi yo kwa gatatu. Urakoze cyane. Urakoze cyane.